Boss. Twavuganye ngo iki mbere yuko tugirana amasezerano y'akazi? Boss, mbabarira, nishe akazi, ariko Nakubwiye ko kugira ungaruka utazasubira. Utanzaniye umuzigo, wangaruka uri umurambo. Boss, mbabarira. Serekeri Ntabwo mbere yuko bizongera. tuvugana yaraguzwe. Ntabwo bizongera. Ibi bintu twarabivuganye, ntitwabivuganye? Twarabivuganye, boss. We, amaraso yawe ari kunukira. Boss. Ubu nayamena, nakirengagiza byose, njye nkakubona uri umurambo. Boss, mbabarira, ntabwo bizongera. Bakwaka intwaro, ukakwaka n'amafaranga, wishende muri bo? Nta n'umwe, boss. Ni wowe ugiye kuba igitambo. Boss, mbabarira. Winukiriza umwanda wawe. Boss, Sinongere ndambabarira. kumva ubivuze. Haguruka, imbabazi za mbere zirabaye, tujye mu masezerano. Ntangare sha, ntangare. Tujye mu masezerano yanjye nawe, siko bimeze? Boss. Njye naguhaye amafaranga, nguhereza radari y'ahantu ugomba kugeza boro. Kugeza aka kanya boro ntuzizanye, amafaranga ntuyazanye, siko bimeze? Yego, boss. Byumvikane yuko hari ikintu cyinshi inyuma y'ibi bintu. Ninkora iperereza ryanjye neza, sibyo, ntaza gusanga harimo ikirenge cyawe mu kundiganya, amaraso yawe nzayakaraba. Nta kibazo, boss. Erekera. Urakoze cyane. Eskorode. Bivuze ngo ufite gahunda ya Vanessa, ukagira na gahunda y'umunyeshuri, ukagira n'izindi gahunda z'akazi. Ni ukuvuga ngo mushiki wanjye atararangiza kwiga nta mushinga wundi najyamo. Kandi ikindi, mfite intego yo kwitangira igihugu, nkazagira aho mva n'aho njya, bigaragara buri wese ko nabiharaniye. Ari uriya numva ntamureka, ariko stress ari kumpozaho buri kanya ngo bimeze gute, ufite ikihe gitekerezo, byanyobeye. None se Vanessa, ndabizi kabisa ibibazo mu rugo birahari. Mama we ndabizi amuhoza ku nkeke za buri munsi, buri munsi, buri munsi, ntabwo ajya amuha gutuza. Ariko uko byamera kose ntabwo ari byo kuba wahita ufata umwanya nk'uwo nguwo, nurangiza ufate ibyemezo ngo ugiye kuba umuretse, kandi ubwo se uramukunda? Kumukunda ndamukunda. None reba umukunda. Ariko aho kugira ngo mbangikane ibintu bidashoboka, ese byibuze igitutu ari kunshyiraho, hari umuntu yaba afite waba uzi wowe ntazi, waba uri kubimugiramo ku buryo yumva ko ashaka kunshyira ku ruhande cyangwa anyihutisha muri ibyo bintu? Aha tukiri aho ngaho sasa rero, umbwiye ko umukunda? Cyane. Uriya mwana uko muzi rero, iwabo ndahazi, nawe ndamuzi. Uko byamera kose nzi neza yuko ari wakunda wenyine. Icyo kucyumva. Ikindi cya kabiri, uri umuntu mukuru, uratekereza ari Vanessa na mushiki wawe, ndetse n'uko kwitangira igihugu uri gushaka, uri kumva ari iki gifite agaciro kurusha ibindi, ku buryo wavuga ngo iki kintu nicyo ngiye kubanza ubikurikiranye uko bikurikirana? Turi kugendana? Uvuge ngo neba ari Vanessa, fashe plan yo kuzana Vanessa mushyire mu rugo rwanjye murongore. Turi kujyana? Ndimo gukunda. Numara kuhamugeza ntabwo bikuyeho yuko na mushiki wawe uzamwishyurira ishuri. Buriya abagore ntabwo bazi umugore ashobora Nayivuga mutuma amaraso akazana amabyi, amagambo anuka atera iseseme. Escrow. Wamenye se? Nagira nkubwire kuri ya gahunda nyine mane bibaye ingara, ariko n'ubundi ni nko mu biganza iyobeye iwanyu, ijabo.